wihombaje yatangira bavuga ko Adamu na Eva babaga muri paradiso eh bavuga ko Adamu na Eva babaga muri paradiso yego paradiso yari hehe nange nicyo kibazo bavuga ko yayo muri Eden Eden ni hehe ni mwijuru cyangwa ni mwisi ubu ni mwisi aha ariko ntago tuza hari wiyazi ndizi ko nta muntu wageze ariko ni muri Afrika ni muri Afrika birashoboka ariko nta muntu wageze yuko ni muri Afrika yego nabahageze ntago batubwiye amakuru none bura bakwa inzoka yaje gushoka kuri amugore inzoka iravuga nange reka manze nkubashe icyo niyo kibazo ubwo nakano kanyirwa wasanga inzoka inzoka ntisivuga no comments ikibazo ngiye mfite ahubwo cyangwa kubaza kunsubize iranzoka yaje gushoka kuri amugore uramugabo ko asa nkaho ari bwo imana ngo yarimo habiri uri ya mugore uramugeni we yari yagiye gukora iki kuko giye batahingaga ni cyo kigaragaza kuri wa mugabo atari kumwe n'uwa mugore ariko wa mugani yagiye gukora iki none niba imana yaraguhaye umugore ugifite n'umugeni wawe dore ko bari bari kinambaye ubusa nta muntu ku mpande wari ubakikije ngabe yashobora kuvuga ngo bagiye kumusura uwo mugabo yari yataye umugore we yagiye naye ikintu nibaza ndavuga ngo ese none cyo giye nta namatungo bagiraga tewe nagiye kuzirika ihene ese nagiye gukura ibijumba ibyo byose rwawe cyagikaga bikemera yego none kugira ngo iranzuke hengere wa mugore ijye gushukura umugore umugabo atari mu rugo ura mugabo iki twakomeza kuri kiko yari yagiye he kugira ngo iranzuke ize isanga atari mu rugo none inzoka ahubwo yigeze igira amakenga kubyo ishobora gushishoza ikamenya ngo umuntu ntabwa ariyo nge bareka mwinjirire iyo iyo kintu ntawe none se inzoka okay. Nagi cyo ndakemera ko ari imigani cyangwa se amahimbyo nkuko kera baduciraga imigani me imigani ijyanye n'ibitekerezo uzi ikintu kibinyemeza ko ibintu bitanabayeho y'inzoka ibeze kuba kuri umugabo ari kumwe n'umugore we kandi icyo gihe nta mirimo yahabaga nta gupagasa nta gucuruza tewe nagiye gucuruza nta gukura ibijumba nta kuvoma nta guhinga bivuze ngo nta kintu cyabaga babaga umwe bavuga ngo baravugaga ngo umubiri ngo umwe ngo arameze nk'umubiri wundi niba ikigi niba ufite umubiri ntago wawuca kabiri ntago wawuca kabiri icyo gihe nta kintu cyabemereraga kuba umwe yaba atari kumwe n'undi kuko ahantu mbemereraga ntago habaga batewe na hari butike byagiye kureka abacuruzi bwabaga ikintu kibinyemeza ntago ufate wenda wa mugore we sigara utetse ngiye gushaka inkwi nikareka bavuga ko ngo babaga nk'abana bato bari mu ngobyi bahetswe mu mugongo yego ubwo rero umwana uri mu mugongo yavuga ngo ngiye kunyara cyangwa ni nyina ubimenya ubwo nyina ni ubimenya kandi cyase kamunyaraho iki ni ikintu gishya binyemeza ikintu kimenyeza ni uko nta kintu na kimwe kigaragaza ko uriya mugabo akina yagiye gukora iyo bigaragara ati uriya mugabo yenda yagiye kuzirika ihene cyangwa se yagiye guhaha cyangwa se yagiye gukora ikintu iki ariko nta kintu na kimwe ngiye mbyemeza kuvuga ati uriya mugabo yari yagiye icyo yagiye gukora ngira mugabo ni ikintu cyanyobeye ubwo byumvikane rero ko imana ishobora kuba yaribeshye n'abagaragaza ko iriya nzoka yaba yaragiye gushukura umugore nabyo ngisimbyemera nabyo ni amahimbyo kubera iki inzoka ntago ifite ubwenge ifite ubwenge ntabwo abantu bagira n'igihe cyo kuyica cyangwa ngo bagire n'igihe cyo inabo ufite ntabwo yamenye igihe uriya mugabo aba arabatarari mu rugo kandi kandi igihe nta ningo bagiraga se yabwira inzoka yabwira n'icyandira basanga kugiye igihe ntabwo bagiraga urakoze cyane bo turabashimiye mwese mwari muduteza amatwi.